Kibazo. Umuyaga uhita winjira kandi arananiwe cyane. Ntabwo ibintu by'umuyaga, ntabwo ujya nkunda ko byinjira mu cyumba cyanjye. Tegekaho mpereza ariya mazi nyweho, uze tunaganire. Ariko ikibazo uba ufite ni ikihe? Nakubwiye ko nzagukorera ibintu byose. Waharetse. Sibyo? Oya, nta kibazo, egekaho, nta kibazo, ntacyo nenda kugutwara, sibyo? Mubizi se ko Kingaho, nta kibazo. Umuyaga urongera ukakingura. Nzanira ariya ku mazi. Se amazi ntabwo wari buze ukayafata kuko ntari hafi? Oya, nta kibazo, ntukajye wikompurika. Ariko kuri uwo muntu wanjye, Uri umuntu wanjye rwose, nta kibazo. Kandi ngwino tuganire, icara hano tukavuga. Ngwino hano tuganire, nkubwire ahantu nzakujyana niba ukeneye. Nunashaka no mu Bufaransa nzakujyanayo. Naje. Urumva? Ngwino nkubwire ukuntu tuzabigenza kugira ngo ducike uriya mugore. None utaza bitewe n'uburyo nananiwe, nkanze twivuganire. Nari nagukumbura munsi aho tugeze. Niko, ufite ikihe kibazo? Niko, ufite ikihe kibazo? Ntacyo. Mba nkubwira ngo kingura, nkabona ufite isoni. Kandi rega buriya nakurwaniriye ishyaka, bashaka kugushyira hanze, bababwira reka reka mwirukane mumurekera. Nta nari narakunze naramazeyo. We nta kintu biba bikubwira cyangwa ngo se ariko unanyegere tuvugane, nkubwire tuvugane. We nta n'ikintu biba bikubwira koko? Niba naragukunze, naragukunze. Wumvise ukuntu uriya mugore agukubita, nkamutuka? Ndabizi. Nkamutuka, nkamushyira hanze. None rero nawe gerageza wigaragaze, sibyo? Gute? Kandi urabizi ko wowe uri nk'akarabo kanjye. Hano nta kintu ugomba kumburana. Eba icyo uzajya ushaka cyose ujye umbwira ati: "Chérie, bimeze bite?" Sibyo? Yego. Aya maherena nzagenda ngura ndi. Icyo uzashaka cyose nzakiguha, sibyo? Ujya kuza ugira urwikekwe, ntukajya ugira urwikekwe. Hano ugomba kwinjira ukisanga, sibyo? Hano nta kintu ugomba kubura, nta n'umuntu ugomba kugukoraho, yego? Yego. Ujya usanga turyamye, uza twiryamane, nta kibazo. Umugore ubu ngubu ntaho ukiri aho, urumva sinkimubara. Uzamwirukana ryari? Uyu uriya nzamushyira hanze, nabigusezeranije, sibyo? Nawe rero ugomba kumfata neza, ukanyerekaho kuko twabyinjiyemo neza ko uri chérie, sibyo? Iby'uriya mugore byihorere, buriya twabivuyemo. Nkuko antegetse ko nzamwirukana, ugomba kumwirukana, sibyo? Yego. Iki cyumba nta kikigeramo, nakimuciyemo. Ushaka nzagukorera iki kumva wishimye? Azajya umunagandeza. Azagenda ryari? Azagenda ryari uriya mugore? Nzakubwira igihe nzamwirukanira, tuzabitegura, sibyo? Se katinda? Oya, nakubwiye ko ikibazo nzakirangiza. Singukunda, n'ubizi. Okay. Numwirukana, nanjye ibintu byose nzabigukorera. Byose nyine, byose uzashaka. Twahereye Sibyo. gusa. Noneho okay. Noneho ndi mu minsi yanjye, ntabwo nabyibukaga. Chérie, basi gerageza. Aya. Gerageza dutangire. Aya, ntabwo nabikora ndi mu minsi yanjye kandi ntabwo. Nawe gerageza tube turyamyeho gato. Iby'iminsi se bivuga iki? Aya, ntabwo nabikora. Basi gerageza. Aya. Sha, ihangane. Ishyaka rituje. None akoze ibiki koko? Ariko mwebwe murambwira ngo muranyeneye, mwareza mukaza munatinze. Reba igihe Umva me. Igihe nahagarariye. Umva tukubwire. Duru yawe yajemo ibibazo. Rero ubu ngubu ntabwo twongera gukorana nawe, paka leta iri kuduhiga. Yajemo ibibazo? Sinzi nimba ari we wabibabwiye, nimba ari we wadutanze, jewe diru yawe nyivuyemo ntabwo. Wait. Ngo diru yanjye yajemo ibibazo gute, byagenze bite? Polisi iri kuduhiga, ntabwo uri kunyumva se? Tutarageraho mube muretse. Narababwiye ngo mujye mugerageza mu buryo bwose bushoboka ntihazemo ikintu cyo kuba polisi yagira gute yabakeka. Ndabaga ngo mwitonde. None kuri iyi saha murimo muranzanamo ngo polisi ngo ibikini byagenze bite, mbwira kwanza wowe. Umva aka kazi kawe karimo risk. Natwe rero tubonye polisi imaze kutuvumbura, tuvateka tugende nawe twakomeze gukorana nawe. Wow. Niko bimeze. None se ko dira ari we? Uretse kambakomere mu mashyi. Mbakuye mu gutoragura inyuma, musigaye mujyanisha n'inkweto rwose mukambara zimwe, musigaye muzi kujyanisha n'imyenda, amasaha mwatuyemo n'amaherena do ikibura ni amaherena ku matwi. None murabyimbye mbese maze kubabyimbisha. Mama buja wewe nagari aho twamereye amenyo. Urumva? Sure. Yego. Ahubwo weho duhereza yacu yarasigaye twigende turangizanye neza. Ahubwo se niwe dukorera deal wenyine? Ntabwo ari we dukorera deal wenyine. Nabasanze he? Sijya wabinjize muri uwo mukino. Ikibazo kiri gutya. Wadushize muri iyi game, ariko ikibazo nusika ari we twari tuziranye na deal yagiyemo polisi gusa. Dusinicinga umuntu w'umumabuje ko ahubwo mwebwe mukwiriye kumbwira uburyo ki polisi yabijemo. Kandi narabwiye ngo polisi niramukibijemo izina ryanjye muzarifate nk'uko mwibagiye ibere ry'abanyoko. Ntabwo ngiye nagenda njyenyine bamfashe ubimenye. Ntabwo nagenda njyenyine nibibaho. Icyo gukora namwe murakizi. Ushobora asize ngo ni mwebwe gusa nkoresha. Ntabwo ari mwe gusa. Umva. Ushobora kugera hariya wamaze kuhasiga umutwe. Nimwibeshya nkumva ijwi ryanjye bimwe bararivuga. Ntabwo nzabyihanganira kuba mukiriho. Nta nubwo nzanabyemera. Nta kibazo uzakora ibyo ushaka ariko natwe tugomba kwirinda. Maze kubabyimbisha reka mwarabyimbye. Sigaye uzi kujya mu kabari, ejo ndi bambwiye ko wanarwanye. Musigaye mujya mu kabari gahenze mukabasha kwigurira. Saa yanjye mbahereza. Saa yanjye. Rega ikibazo ntabwo ari icyo. Nuko dukorana deal hakaba hajemo ibintu by'umutekano. Ntabwo bindeba, ntabwo ndi umuntu wo kujya kubara menshi no kujarwa. Niba rimwe mwabikoze nabi, mwabikoze nabi. Ariko mwinzanaho umunwa muvuga ngo Noneho twebwe icyo cyari tutuzanye ni ukukubwira ko turangizanyije nawe. Ntabwo duha amafaranga dusigayemo twigendere twihungire kuko bari kuduhiga. Twamaze no gukatisha kandi nabyo byongere. Turi bugume na gukatisha indege ntabwo turi mu Rwanda. Ibyo byemere. Mayobo zisigaye zurira indege. Mugiye kwibira hanze rero. Nta kibazo siko kazi kadutunze se. Siko. Ahubwo wowe duha yasigaye tugende. Mbahita iki? Muragiye. Imbobo. Imbobo se gusa. Ahubwo n'abicanyi n'abajura. Njyewe nta risk mfite nta nduwera. None se mabuja ibyo ari byose nabibiri. Kugira ngo ugere aho ngaho twe ntabwo twabigizemo uruhare. Njye abajyanye muri iyi mikino. Ubyibuke. Waradufashije natwe turagufasha. Kuki wumva ko ari we wadufashije gusa? Duha amafaranga. Duha ibicaro abo twigendere dufite gahunda. Ni iki kizima mwankoreye? Mwankoreye iki ku buryo nabaha amafaranga? Ndimo ndasora se. Iki kintu twagukoreye se kudutuma kwica abantu, sibyo bintu wadutuma. Ntutwongera akazi nayo wabakazi. Mugende mubivuge ko ntutwongera akazi nayo wabakazi. Urukumva? Ubu nta bintu by'imikino mu mafaranga. Urumva? Umva nta mafaranga mbahaye. Twimye amafaranga. Nta nayo nzanabaha, nta nayo nzigera nabaha. Kubera ko muri ibigoryi. Umva nkubwire mabuja. Muri tete vide. Umva nkubwire mabuja. Amafaranga urayatwimye. Si uyatwimye? Ariko nashobora kuvamo akazi. Namwe mwavamo akazi. Ni amagambo menshi. Genda sha genda. Akazi keza. Narabambitse reka mwaye mumaze kumenya kujyanisha. Sha genda. Uribaza ngo urarenga hariya. Umva ntago mwarenga hariya mutumuke wana ngo indege. Mwebwe murabona n'amapine mwayabona. Mwangegera mwe. Ariko burya koko umugabo n'umwana w'umuntu aka kanya wiyibagije amafaranga nazanye turayariye turayarangije dukoresheje mwino nzu none ubonye arangiye untera uw'inyuma ndutishije imbobo iturutse ku gasozi. Barangije nta kindi wibagiwe. Uriya mwana wita imbobo uramubonye ukuntu ameze? Urabona izi nzu zose ziri aha n'ayo mamodoka ukabona naragiye kuyagura ngo azasigarane n'umuntu ushaje. Abana bafite amaraso mashyashya. Wowe ugomba kuguma hano ukubaha ibyo tugutegeka. Ubwo nutabyubaha uzajya uheza umwana kubyuka akantegurira akantu nkakanywa ntabwo wabyibwirije. Gusa ubu urumva byagenda. Ariko cyagiye tugiteretana nanjye nari ndi kuri hiti. Ukimbona ni faranga nanjye nari nkiri inkumi. None rirashize ubonye umenye ko aribwo nibwo ugiye wamenya ko nshaje. Ubu uri inkumi rero. Akaninywera udatuma binankora. Bizashira. Ugashira bake n'umwana w'umunyarwanda. Ariko uriya mwana uri gutuku uramubona. Sorry kubavandimwe. Amazi yatunganye ageze muri dushe bajya. Ntiwumva. Oya wimubwira nabi reka njye koga cyangwa uzuyamene maside cyangwa umuriro uraca hese. Reka umwana ntajye firenge. Ibyanjye barabiriye birarangiye. Nagurishije kwa se w'umwana amafaranga nyazana hano turayarya ararangiye. None atangiye gufata inzara. Reka nzabwire RIB igafata cyangwa se nzapanga umupango kariya kabwakazi nzakica katambika uburenge wagira ngo naho bwagakereye imbobo. Bite byawe se wowe ko winjira hano kunumva ukomanga nk'uri gutabaza bite byawe? Ni byiza. Aha ngaha ufite ikihe kibazo ku buryo uri kwinjira utyo? None nje kwa musaza wanjye. Kuseka. Ntabwo ushobora kuba wibeshya igipangu se ku buryo ushobora kuba ubwo ntabwo wabaga ugiye hariya epfo kwa Gashugi hariya werekana itambukire. Bite byawe wanshinze iwe? Ariko bite ukanyita inshinzi kwa musaza wanjye? Wowe musaza wawe uba hano? Ngwiki? Hano naho abantu dufite basa nk'inguge. Abantu bose tuba hano twebwe turi beza ariko rero turaza kumvikana. Wambabariye ariko ngatambuka. Usubira aho ushobora kuba wayobye rero ushobora gusubirayo. Ariko ibintu urimo urabizi egerayo. Ariko muri mubiki ndebera uyu muntu uramuzi ngo mushiki wawe ngaje kwa musaza we. Rero utitonze nshobora kugukubita uwo mutwe nkawumanyura. Ngo ukagira ute? Hano wowe uri kuza hano muri mubiki ahubwo hano. Ngenje kwa musaza wanjye waje nakubonye ngwino. Bimeze bite? Wenda kubwiye ngo kinakwiye kutazongera kugaruka aha ngaha. Ngwiki? Ninde ukurangiye hano? Ngwiki barinda kundangira se umva ngusobanurire. Wariye imitungo urayirangiza noneho nahigereye. Kuki? Uyu niwo mukinguri yavuye he? Uranyihakanye? Munamuciye aha. Wagize ute? Kutazongera kugaruka hano. Umva ngusobanurire. Burya ari kubimbwira ari wowe wabikesha. Uri musaza wanjye urabizi ngomba kugera iwawe umutungo wacu wose w'ababyeyi badusigiye uraha. Ngomba kuhagera. Mada, ntuheze abantu waragiye wirukanka upfuye aha ngaho none uragarutse. Umva nkubwire. Ubundi ndukurangiye hano. Reka nkubwire tugiye guserera. Noneho tugiye kwambarana. Hari uri kubimfasha utagira ngo byamenyekanye. Ninde uri kubigufasha? Se wagize ngo Imana ireberera imfubyi, wagize ngo igihunikira. Cyangwa wagize ngo ubiriye gutyo gusa uzabiye. Umva narasenze menya ngo tugiye guhangana. Nta soni wari uzi ngo ntago nzahagera se. Genda gake naje. Umutungo wa data wose uraha. Umutungo wa data wose uraha. Uri kumva? Isoso se wahehe se wahehe. Utangiye rero none hanjewe ndareba kuri boss we nagumemba nshobora guhita nkubwira ati shenyuko. Boss atanyirukana. Genda genda. Yego ye. Se nta nubwo utangara umbonye. Habe. Se ko mbona wumiwe. Vuga nkuko wakoze akazi uvuga n'ubuvuga. Yego ye. Nibwo bwa mbere nabona umukire wabaye nk'imbeba yaguye mu mazi. Noneho ikindi wumiwe washobewe wabuze icyo ukora. Katubwiye ko yabuze icyo akora. Ngo se ngo wari umeze utera? Erewe. Ndabona ururimi warusize mu rugo mukire. Ndabona ururimi rwose warusize mu rugo pe, habe no kuvuga. Ikindi wibagiwe. Oya se. Mbese burya wari ucecetse n'agasuzuguro. Namenye ko wakize reka ngo warisanzuye waragutse muri make. Se wari ubizi ko wagutse n'ahandi hose? Yezu ushaka. Oh, ntacyo mvuze ntiteranya. Nkuko nabikubwiye. Nkuko maze igihe mbikubwira, narakuziye ndashaka ko uzisanga. Uribuka uko wansize? Urana ariko meze. Look at me. Reba hose. Vuga urakize winyike. Nkuko wansize cyagihe, unkoze nkuko wankoze ukagenda. Ubu nanjye nureba nawe ndabikora.